Ndabasuhuje inshuti bakunze ikiganiro cyacu irembo ry'ubukire mukurikira kuri Qualified BTS TV. Mubyo mudukurikiye muri hirya no hino ku isi, ni kumwe nanjye Niyonzima Mame, umujyanama w'ubucuruzi business coach wabigize umwuga. Mu biganiro byacu bibanza twabonye ko umuntu ushaka kuba umukire agomba kugira ibintu bitatu bimuranga, ikaba nk'intambwe ateye. Twabonye ko icya mbere ari ukwiga neza icyo agiye gukora cyangwa se icyo ashaka gukora n'amafaranga. Tubona ko akwiye kugira imyitwarire imuranga imukwiye, kandi tubona ko akwiye gukora cyane icyo yahisemo gukora cyangwa se gukoreramo amafaranga. Muri iki kiganiro rero nk'uko twabibasezeranyije, turagaruka ku myitwarire ikwiye koko kuranga umuntu ushaka kuba umukire, umuntu ufashe urugendo rumuganisha ku mafaranga ashaka kuba umukire. Twabonye ko umuntu yemeje gukora ubucuruzi nk'inzira imugeza ku mafaranga bamwita rwiyemezamirimo. Rero tugiye kureba ni iyihe myitwarire nyayo cyangwa se imyitwarire iranga rwiyemezamirimo nyawe. Kwitwa rwiyemezamirimo hari imyitwarire nyine imuranga. Mu yandi magambo, rwiyemezamirimo nyawe ni muntu ki? Qui est l'entrepreneur? Who is entrepreneur? Aya babyize mu cyongereza cyangwa mu gifaransa, nanjye mubyiga mutyo. Umuntu yagira ibisobanuro bitandukanye kuri iyi ngingo cyangwa se mu gusobanura rwiyemezamirimo nyawe uwo ari we, ariko mureke dufate iki gisobanuro. Ni umuntu wese wiyemeza kwihangira igikorwa cy'ubucuruzi, akagikora ashingiye ku mahirwe aboneka ashaka kugikorera, yirengera ingaruka zose cyamuzanaho, kandi akabikora agamije kubona inyungu ifatika. Nguyu umuntu uri mu nzira imuganisha ku mafaranga amugira umukire, uwo twita rwiyemezamirimo nyawe. Iki gisobanuro cya rwiyemezamirimo tugakoresha uburyo bwitwa bon sens mu gifaransa. Buri wese yashobora gusobanura neza rwiyemezamirimo nyawe uwo ari we mu magambo ye. Icyakora uko wasobanura rwiyemezamirimo kose, hari amagambo atagomba kubura mu gisobanuro cya rwiyemezamirimo. Kugira ngo igisobanuro kibe cyuzuye, hari amagambo atagomba kuburamo. Niba ugiye gusobanura rwiyemezamirimo nyawe, hari amagambo atagomba kubura mu gisobanuro cya rwiyemezamirimo. Icya mbere ni kwiyemeza. Kwiyemeza, prendre décision, take decision, gufata icyemezo, gufata umwanzuro, kwiyemeza, gutinyuka. Muri make rwiyemezamirimo nyawe ariyemeza, akiyemeza. Ni ijambo rya mbere. Ijambo rya kabiri tutagomba kubura ni uguhanga. Create, créer, start up, démarrer. Guhanga, gushyiraho igikorwa kitari kiriho, ukagitangiza kitari gihari. Ni ukuvuga ngo rwiyemezamirimo nyawe arahanga. Icya gatatu ni amahirwe. Agomba gushingira ku mahirwe aboneka ahantu ashaka gukorera. Amahirwe, opportunities. Aya mahirwe rero ni amahirwe atari nk'abantu bategereza, amwe bita chance cyangwa chance umuntu yishaka akarindira ko azamugeraho, ahubwo ni amahirwe umuntu ashakisha, ni amahirwe umuntu akurikirana, ni amahirwe umuntu ubwe ashyira imbaraga kugira ngo ayo mahirwe ayamenye, yamara kuyabona cyangwa se yamara kuyamenya akamufasha kugira icyo yiyemeza guhanga ashingiye kuri ayo mahirwe. Rero amahirwe ashobora gutuma umuntu ahanga igikorwa ashobora gushingira ku bintu bibiri. Icya mbere, ashobora gushingira ku bintu bihari biri ahantu ushaka gukorera, bihari bituma abantu bagira ikibazo, ukaza guhanga igikorwa kigamije gukemura icyo kibazo. Cyangwa se ku bintu bidahari bituma abantu bagira ikibazo. Hari ibishobora kuba bihari bigatuma abantu bagira ikibazo, wowe uzaza gukemura rwiyemezamirimo, cyangwa se ibidahari bikenewe aho hantu byatuma havuka ikibazo rwiyemezamirimo azaza gukemura. Aha rero ndatanga nk'urugero
kandi uburyo buri wese yabyumva. Urebye aho utuye, aho ukorera, aho ugenda, ahantu mbese wumva bakorera igikorwa, ushobora gusanga ibintu bimwe bihari cyangwa se byinshi wabonamo amahirwe bitewe n'ibibazo biteza abantu. Kuko rwiyemezamirimo nyawe iyo ahanga igikorwa ntabwo waba ari ubucuruzi gusa cyangwa se kwishimisha gusa, ahubwo aba agamije no gukemura ikibazo aho hantu. Agomba kwerekana ikibazo kiri aho hantu bizinesi yiwe cyangwa se igikorwa cyiwe kije gukemura. Rero icyo gikorwa cyashingira ku bintu bishobora kuba biri aho hantu biteza ibibazo aje gukemura, cyangwa se ibintu bidahari bituma havuka ibibazo bikwiriye gukemuka. Mbaho ingero nkeya zishobora kuba zifatika, nk'ibintu bishobora kuba biri ahantu ariko nanone bigateza ikibazo, rwiyemezamirimo yashakiramo amahirwe muri icyo kibazo kugira ngo ategure umushinga cyangwa se igikorwa cyo kugikemura. Dufashe urugero, tuvuge nk'ahantu uzi hakaba hari umuriro udahagije w'amashanyarazi, hari umuriro udahagije, icyo ni ikintu gihari. Ese biteza ikihe kibazo? Ni ikihe kibazo gihari giterwa no kuba umuriro udahagije? Ibibazo bishobora kuba byinshi. Ushobora kubona ko hariho ibura ry'umuriro rya hato na hato. Icyo se rwiyemezamirimo abonye ko hari ibura ry'umuriro rya hato na hato, akagira abantu barara badacanye umuriro, cyangwa se apareye zabo zitari gukora zikoresha umuriro, icyo gihe icyo kibazo yatekereza kugikemura ate? Ntabwo rwiyemezamirimo azategura umushinga wo kuzazana umuriro muri ako gace, ariko we yashobora kwishakira nk'amahirwe yo kuvuga ati nanjye rero kandebe hano hantu umuriro ari mukeya, reka mpazane ishopu izacuruza imirasire, cyangwa se pano z'imirasire zikoresha imirasire, ibyuma bikoresha imirasire y'izuba. Akaza agashyiraho agategura uburyo yazacuruza imirasire izajya itanga umuriro ikuruye urumuri cyangwa se ikuruye umuriro ku zuba. Icyo ni kimwe mu bishobora kuba biri ahantu biteza ibibazo, ariko rwiyemezamirimo ashakira amahirwe. Rwiyemezamirimo uko atekereza, hari iki kibazo cy'umuriro udahagije, ntabwo atekereza kujya gutanga ubuvugizi ku bashinzwe umuriro cyangwa se ku bakora umuriro. Oya, waratekereza ahubwo icyamubyarira inyungu ni uko mu gihe uwo muriro batarawukora we yacuruza ibindi bikoresho bifasha abantu kubona umuriro. Icyo ni kimwe. Abantu bashobora kuba borora inka nyinshi, ukavuga ati muri aka gace hari inka nyinshi. Kuba hari inka nyinshi se biteje ikihe kibazo, cyangwa se biri mwahe mahirwe ku muntu utanahatuye, utanahororera, utanafite n'inka n'imwe, ariko watekereza nka rwiyemezamirimo? Icya mbere, ashobora kuba nyine kubera izo nka nyinshi bigatuma abantu bagira umukamo mwinshi, amata menshi, ayo mata adafite ahantu ajya, ayo mata adafite ahantu bayagemura. We rero nka rwiyemezamirimo ashobora gushyiraho ikusanyirizo ry'amata, ubwo abantu bagurisha kuri make, we akajya ayafata akayakusanya, noneho we akumvikana n'uruganda akajya ayagemura ku ruganda. Hari inka nyinshi, ashobora gutekereza ukuntu yashyiraho ikusanyirizo ry'ayo mata, ariko yanatekereza n'ukuntu ndetse n'ikusanyirizo yanashyiraho farumasi icuruza imiti y'amatungo, kuko byanze bikunze izo nka zirakenera imiti. Akanashishikariza abantu nyine ko agapromotinga ibikorwa bye, iyo farumasi nawe abantu bakajya bamugurira. Kuko hari inka nyinshi, kandi muri iki gihe tuzi ko inka zororerwa mu biraro, ashobora no gutekereza nka rwiyemezamirimo kuvuga ati hano hantu mfite hegitari y'ubutaka cyangwa bayikodesha nkahinga ubwatsi, bajya baza kubungurira. Ariko tutarava kuri iki cy'amashanyarazi, ibura ry'umuriro rituma n'amatara ashya cyane, amatara agashya. Umuntu arashobora guhitamo nawe gukora shopu aho hantu yo gucuruza ibikoresho by'amashanyarazi. Uretse no gushya kw'amatara, hariho no gushya kw'ibikoresho abantu bafite, amateleviziyo, amaradiyo, amafirigo n'ibindi nk'ibyo. Hari undi rwiyemezamirimo watekereza akavuga ati hano hantu washyira shop yo kurepara ibikoresho bya electronic repairing, akabitegura, agategura umushinga nk'uwo cyangwa igikorwa nk'icyo ngicyo, akashyira shop cyangwa se inzu yafasha abantu kujya atunganya cyangwa se asubiza ku murongo repairing bya bikoresho byabo byangijwe n'umuriro. Rwiyemezamirimo ni uko atekereza ku bintu bishobora kuba biri ahantu
ntatekereza ku bibazo bihari gusa, ahubwo ibyo bibazo bihari atekereza n'ukuntu yabibyaza umusaruro. Niba hera imbuto nyinshi, rwiyemezamirimo atekereza ku bushobozi bwe. Kwera imbuto nyinshi, umwe ashobora gutekereza kujya kusanya izo mbuto akazijyana ku isoko, akazibagurira kuri make, akazijyana ku isoko, akazicuruza amafaranga menshi. Kuko turaza kubona ko rwiyemezamirimo ashobora duke afite akunguka byinshi adafite. Hari undi ushobora gutekereza mu buryo bwagutse, afite ubushobozi agatekereza gukora uruganda rutunganya umutobe muri izo mbuto zera aho hantu. Nuko rwiyemezamirimo atekereza. Kuri uyu munsi mu gace akoreramo haje ivuriro. Haje ivuriro arabona mwaye mahirwe, ngo ni igihari gishobora gutera amahirwe cyangwa se ikibazo. Akora aya mahirwe. Ikibazo gihari, haje ivuriro, abantu bavuye kuri iryo vuriro batabonye imiti kuri iryo vuriro bakayibandikira ngo bajye kwigura kuri farumasi, bajya kuyigurira kure cyangwa se bakanayibura bakabyihorera. Rwiyemezamirimo batekereza kwashyira farumasi yegereye iryo vuriro, abavuye kuri iryo vuriro babuze imiti ku ivuriro, imiti runaka bakagurira kuri iryo vuriro ryiwe cyangwa se kuri farumasi yiwe. Abaza mu bitaro bakenera ibyo kurya, aho hantu umuntu yashyira alimentation. Si n'ibyo gusa kandi gutekereza nka rwiyemezamirimo birasaba kwagura ibitekerezo, kuko mu bitaro n'abantu barahapfira. N'abantu bahapfira rero, rwiyemezamirimo nyabasha no gutekereza kuhashyira atelier icuruza amasanduku yo gushyinguramo, icuruza ya myenda bashyira ku masanduku, icuruza indabo. Mbese murumva igihari gishobora guteza ikibazo cyangwa amahirwe kuri rwiyemezamirimo. Tuvuze ukorora inka nyinshi, haba hari ihene, hari inkoko, hari ingurube, hari amashyamba, haje ishuri, haje gare. Rwiyemezamirimo yabonye rero igikorwa nk'icyo kije kiri ahantu cyangwa se cy'amajyambere kije ahantu, cyangwa igisanzwe gihari kiri kamere, kiri karemano aho hantu, ntatekereza ku bibazo giteza gusa, ahubwo atekereza uburyo ibyo bibazo bihari yabibyaza amahirwe. Twavuze ko binaterwa n'ikidahari. Ushobora kubona agace abantu batuyemo barahinga, bakeza, barorora, bafite imitungo, bafite n'amafaranga, ariko nta banki ihari. Abafite amafaranga bashobora kubatekereza kwazana ikigo cy'imari, ariko ushobora gusanga ubushobozi ntabwo ufite, nawe ugatekereza ku rwego rwawe. Ushobora guhita kuvuga uti aba bantu ntabwo bagiye kubona serivisi z'imari, aba bantu amafaranga babo babika mu ngo, kandi bituma haza n'ubujura bakayariba. Nta rwiyemezamirimo nakora iki? Muri iki gihe hari amahirwe yuko hari amabanki menshi yagiye afite abagenti, abantu bagacuruza serivisi za banki. Aha rero nka rwiyemezamirimo ushobora guhita gutangira gutekereza uburyo wagira banki mukorana, wowe bashaka igishoro, ubundi ugashinga igikorwa cyo gucuruza serivisi za banki aho hantu, maze ugashishikariza abantu bajyaga bakora urugendo bajya kure, cyangwa se ababonaga amafaranga yabo y'imishahara ageze kuri konti bakajya guhemerwa kure, wowe ukabashishikariza ko bazajya bakugana kugira ngo serivisi za banki bakeneraga kure uzibahe. Muri make rwiyemezamirimo ashingira ku bihari cyangwa se ibidahari aho ashaka gukorera bishobora kuhateza ibibazo, noneho akareba muri ibyo bibazo amahirwe yabonamo yamufasha kugira igikorwa yiyemeza guhanga kandi akagishyiraho. Ya magambo navuze atagomba kubura mu gisobanuro cya rwiyemezamirimo nyawe. Tumaze kuvuga amagambo atatu: irya mbere tuzi kwiyemeza, irya kabiri guhanga, irya gatatu amahirwe, irya kane ni ingaruka. Rwiyemezamirimo iyo ahanze igikorwa agomba no kumenya ko buriya yakwirengera ingaruka cyazana. Ingaruka, risk, kandi izo ngaruka akenshi tuvuga hano ni ingaruka mbi. Ingaruka nziza zo n'ubundi nizo aba yiteze, ariko ingaruka mbi zo zishobora kumutungura cyangwa zikaza atanabigambiriye. Rero rwiyemezamirimo nyawe yiyemeza kwirengera ingaruka zishobora kubamo igihombo, zabamo ubujura, abamurwanya, zabamo inkongi y'umuriro, yaba ari gutinda kubona abakiriya bazagana igikorwa kiwe yahanze, hano yahuramo n'impanuka, yahuramo na cyamunara mu gihe uje amafaranga muri banki agahomba. Ndetse muri izi ngaruka hazamo n'urupfu, kuko n'umuntu yiyemeje gufata nk'igikorwa cya transport, akagura imodoka cyangwa moto, ariyo yumva yamufasha kujya yinjiza amafaranga, ari umumotari cyangwa se umutaximan, aho ngo nawe n'impanuka. Ni muri make yirengera ingaruka zose. Rwiyemezamirimo nyawe yirengera ingaruka. Ijambo rya gatanu ni inyungu. Ibyo akora byose agomba kuba agamije kubona inyungu. Inyungu, profit, income, inyungu zifatika. Ni umusaruro, amafaranga amugeza ku iterambere ry'ubukungu, akaba umukire.
iyo umuntu ategura igikorwa cy'ubucuruzi cyangwa se rwiyemezamirimo, mu byo ategura byose agomba kuba agamije kubona inyungu, kabone n'ubwo inyungu zitaboneka akagira igihombo, ariko mu bikorwa bye, mu miteguro we aba agamije kubona inyungu. Rero rwiyemezamirimo nyawe aharanira inyungu. Aya magambo mvuze ko ari atanu cyangwa ingingo eshanu ntabwo dukwiye kubura mu gisobanuro cya rwiyemezamirimo nyawe. Kuri rwiyemezamirimo nyawe nta mibereho mibi abona ishoboka atasohokamo ngo agere mu mibereho myiza, kandi nta mibereho myiza abona kure atabasha kugeraho, kuko n'izibika zari amagi n'abandi bagiye babigeraho. Kandi kuri rwiyemezamirimo nyawe ibyo abandi bategereza nk'amahirwe azabageraho ku munsi runaka, we siko abibona. Wabona ko buri gikorwa cyose cyiza, buri kintu cyose cyiza akeneye azagiharanira, akagikorera kandi akakigeraho ku mbaraga ze, atarindiriye ko hari amahirwe umunsi umwe azakimugezaho, kuko nubwo amahirwe yaza ntabwo ashobora kuzira abantu bose. Buri kintu cyose yemera ko, anahamya ko umuntu agiharanira, akagikorera, akakigeraho. Ko bisanzwe baravuga ngo le droit s'arrache ne se donne pas, uburenganzira nubwo bwaba ari ubwawe ariko bigusaba kubuharanira kugira ngo ububone. Ntabwo umuntu mu by'ukuri hari umuntu ubukuzanira wasanga unabubuze kandi ari ubwawe. Rero ibyo utegereje kuzabona byo bitewe n'uburenganzira bwawe ntabwo wabirindira nk'amahirwe. Rwiyemezamirimo nyawe ibintu byose ashobora kubona yemera ko umuntu ashora duke afite akunguka byinshi adafite. Ibaza ati ninde ushobora kuba rwiyemezamirimo? Who can be entrepreneur? Qui peut être l'entrepreneur? Hari umuhanga wabisobanuye wasubije kino kibazo, abivuga mu magambo y'igifaransa, aravuga ngo tout le monde a la possibilité de se lancer dans l'entrepreneuriat. Cependant, certaines qualités ou caractéristiques permettent d'être un bon entrepreneur. Birasobanutse neza. Umuntu wese yashobora kuba rwiyemezamirimo. Icyakora hari imyitwarire ya ngombwa iranga rwiyemezamirimo nyawe. Ni cya magambo asobanura. Imyitwarire iranga rwiyemezamirimo nyawe, wa muntu ushaka kuba umukire ugana ku rugendo, uri mu rugendo rugana ku mpapuro zitwa amafaranga, cyangwa se urugendo ruganisha ku mafaranga, kuri cya gikorwa yemeje gukora, afite imyitwarire imuranga. Iyi myitwarire ishobora gutandukana bitewe n'aho umuntu akorera, ibyo yifuza kugeraho, kondisiyo akoreramo, igihe agiye kubikoreramo, bishobora gutandukana. Iyo myitwarire birumvikana, cyangwa se uko igihe kigenda gihereza ikindi. Ariko hari imyitwarire 10 cyangwa se imico 10 abashakashatsi n'abahanga benshi berekanye ko ba rwiyemezamirimo barangwa nayo, aribo bagira ibikorwa by'ubucuruzi byabo bitera imbere kandi bikaramba. Ushaka kugira iyi myitwarire tugiye kuvuga ashobora kuyitoza, arayitoza kandi akayigeraho, akayigira. Ariko ugize amahirwe akaba ariho nk'uko ni imico, akaba ari nk'iyo wavukanye, wahawe n'umuryango, wahawe n'aho wabaye, iyo mico ukayikurana, uwo rwiyemezamirimo bimubera akarusho, kuko n'ubundi n'utayifite kugira ngo abe rwiyemezamirimo bimusaba kuyitoza. Ni imico 10 cyangwa se imyitwarire, wenda kuvuga imyitwarire 10 ni imyitwarire nyine, ni ingingo 10 z'imyitwarire, cyangwa se twite ko ari imico igomba kumuranga, imico 10. Rwiyemezamirimo nyawe rero hari imico 10 agomba kugira, ariko ikaba ikubiye mu bice bitatu. Icya mbere ni imyitwarire imuganisha ku ntego yihaye. Igice cya kabiri ni imyitwarire ijyanye na gahunda ihamye ku bikorwa bye. Igice cya gatatu ni imyitwarire irebana n'imikoranire n'abandi. Birumvikana imyitwarire imuganisha ku ntego, agomba kugira intego nk'uko tuza kubibona. Imyitwarire imuganisha kuri gahunda ihamye, agomba kuba plan, agomba kugira gahunda, ntabwo yakora mu makare. Imyitwarire imuganisha ku ntego, dore icya mbere, ahora ashaka uko yatera imbere. Rwiyemezamirimo opportunity seeking, ahora ashaka amahirwe yamufasha gutera imbere, kandi iyo bamwe babona nk'ibyago bakabishakamo
amahirwe yamuteza imbere. Icya kabiri, ntarambirwa, ntacika intege. Rwiyemezamirimo nyawe ashirwa ageze ku cyo yagambiriye kugeraho, atitaye cyane ku mbogamizi nyinshi ahura nazo cyangwa se izo ashobora guhura nazo ku bamuca intege n'abandi. Ibyo ntabiha umwanya cyane, ahubwo ahora ashaka uburyo yatera imbere kandi ntarambirwe kubigeraho. Iyo bimwe byanze akora ibindi, cyangwa se iyo ibyo ari gukora byanze none ntabwo bituma bivirira n'ejo arongera n'ejo bundi kugeza ageze ku cyo agambiriye kugeraho. Icya gatatu, cyangwa se umuco wa gatatu, akora byinshi byiza kandi neza mu gihe gito ndetse akoresheje ubushobozi buke, adasesaguye. Gukora byinshi byiza mu gihe gito kandi neza adasesaguye. Icya kane ni ugutinyuka. Aratinyuka ariko ntiyishore. Rwiyemezamirimo nyawe ntajya ashora mu byo atabaze, ataba ari inyungu izavamo kandi nta cyamugirira akamaro cyamucika. Ibyo ashoramo byose arabanza akabara ikizavamo kugira ngo adahomba. Mu yandi magambo, aratinyuka ariko atishora. Iyo ni imyitwarire imuganisha ku ntego. Imyitwarire iganisha kuri gahunda ihamye. Birumvikana, rwiyemezamirimo nyawe yiha intego, goal setting, yiha intego, kandi izo ntego akazazigeraho. Zishobora kuba intego z'igihe kigufi cyangwa z'igihe kirekire. Kandi rwiyemezamirimo nyawe yiha intego ubwe ashobora kugeraho bitagombye ko hari abandi bantu bazimugezaho, kuko nubwo yakwizera inkunga, imfashanyo, abandi bazamufasha, abakunze kwitwa les partenaires cyangwa se partners, nubwo yabizera ariko se bashingiraho intego ze, akora intego zishingiye ku bushobozi bwe kugira ngo azabashe kuzigeraho. Intego rero rwiyemezamirimo yiha ni ukuvuga ngo ni icyo agamije kugeraho, kandi ashyiraho intego isobanutse kuko niyo imufasha gutegura ibikorwa, nyabyo nabyo bishobora kuba bisobanutse bizamufasha kuyigeraho. Agena ibikorwa ashingiye ku ntego yihaye. Mu ijambo rimwe, intego isobanutse igomba kuba ari intego iri smart. Ni ijambo abantu b'abacuruzi cyangwa se abamenyereye ibijyanye n'ubukungu, ni ijambo bamenyereye kuba intego iri smart. Iri smart bivuze iki? Igomba kuba isobanutse, specific. Igomba kuba ari intego ifatika isobanutse. Igomba kuba ari measurable, ni measurable, ibarika, ibintu bibarika, ishusho y'ibintu bisobanutse kandi bibarika. Muri iyi ntego kuba smart, igomba kuba ari achievable, accessible, ibintu bishobora kugerwaho na nyirabyo. Accessible, ibintu bishobora kugerwaho na nyirabyo. Bigomba kuba kandi bishyize mu gaciro, realistic, bishyize mu gaciro neza, ari ibintu biri realiste ku buryo umuntu yabyumva kuko bishyize mu gaciro, kandi bigomba kuba bigendera ku gihe, timing, bifite igihe kizwi bizagerwaho. Byumvikana ko intego ishobora kuba isobanutse ariko idashyize mu gaciro, isobanutse, ibarika, ifite igihe izagererwaho, yanagerwaho idashyize mu gaciro. Nk'ubu uramutse uvuze uti mu mezi 6 nzaba nubatse etaje igeretse inshuro 8, birabarika, bifite igihe bizagerwaho kizwi n'amafaranga wagafite yo kubikora, ariko mu mezi 8, mu mezi 6 ntabwo iyo nzu waba uyirangije. Ni ukuvuga rero ngo ntabwo bishyize mu gaciro, ntabwo iyo ntego ntabwo ari yo. Mvuze ibi ngibi, uko intego igomba kuba imeze, nawe wahita wumva intego iriyo cyangwa se intego itariyo y'urwiyemezamirimo agiye gushyiraho intego. Ashyiraho rero intego ziri smart. Icya gatandatu, ashakisha amakuru, information seeking. Ntabwo yicara, arashaka amakuru ku bintu byateza imbere ubucuruzi bwe, ku bamugemurira, ku bakiriya biwe, ku bakeba no ku bandi bantu bamufasha mu bucuruzi bwe cyangwa se bafite uruhare mu bucuruzi bwe, aribo bitwa stakeholders. Ikindi cya karindwi, agira gahunda y'ibikorwa. S'il vous plaît, ni ngombwa, agomba kuba organized, agomba kuba planner, planificateur, agomba kuba umuntu ugira gahunda, ntakora ibimuje mu mutwe, azinduka akora ibyo atapanze, ahubwo agira gahunda y'ibikorwa, akayikurikirana, akanayigenzura kugira ngo bizagende neza. Rwiyemezamirimo kandi mu myitwarire imuganisha mu gukorana n'abandi,
yubahiriza amasezerano. Ni ikintu cya munani muri iyo myitwarire icumi. Yubahiriza amasezerano agirana n'abandi, yaba ibyo yiyemeje ubwe cyangwa se n'ibyo yaba yarasezeranyije abandi, akora ku buryo ayo masezerano ayubahiriza. Mu yandi magambo, rwiyemezamirimo nyawe mu mico imuranga ntabwo ari indyarya, ahubwo aba ari umuntu uri juste, ni umuntu wubahiriza amasezerano yagiranye n'abandi. Imuganisha cyangwa se banamukorana n'abandi, akora ku buryo yumvikanisha ibitekerezo bye mu bandi. Amakuru convenka kugeza ubwo abantu bumva ibitekerezo bye bakabishyigikira. Akora rero uburyo abisobanura, akoresha uburyo bwose asobanurira abandi ibitekerezo bye bakabyumva, kandi akanyura ku bantu bashobora kumugeza aho we atashobora kwigeza. Icya cumi rero ni uko yigirira icyizere. Agomba kuba rwose yifitiye icyizere, building self confidence, confiance en soi. Agomba kuba afitiye icyizere, ibyo akora bimushingiyeho, kandi akumva ko ariko yabishobora, akumva ko imbaraga ze zimuhagije ngo abishobora, akumva ko ubwe nawe yagera ku iterambere abandi bagiye bageraho. Rwiyemezamirimo nyawe rero arizera, kandi ntabwo ata umwanya cyane ku byo abandi bantu bamutekerezaho. Ngiyo rero imyitwarire icumi cyangwa se imico icumi iranga umuntu ushaka kuba rwiyemezamirimo, iranga umuntu uri mu rugendo rugana ku mpapuro zitwa amafaranga ashobora kumugeza ku bukire. Twakwibaza ikindi kibazo rero, ese koko umuntu wese unyuze muri iyi nzira agera ku mafaranga? Umuntu wese unyuze muri iyi nzira ugize iyi myitwarire agera ku mafaranga? Igisubizo wese yakiha, ariko ndagira ngo mbabwire ko igisubizo ari oya, ntabwo ari byo. Kuko hari inzira, uburyo umuntu, inzira irahari, ariko hari n'uko umuntu agomba kuyinyuramo. Iyo umuntu yanyuze muri iyi nzira nabi ntabwo agera ku mafaranga, ahubwo hari inzira igana ku mafaranga, hari n'uburyo bwo kuyinyura. Izi ni zimwe mu mpamvu cyangwa imico mibi ishobora gutuma benshi batagera ku mafaranga kandi bari mu nzira iyaganaho mu rugendo bafatanyije n'abandi. Icya mbere, hari gukora gahunda nabi, gahunda irari ikoze nabi. Icya kabiri, hari kutagira intego ziri smart, intego zirahari ariko ntabwo zisobanutse. Hari ubunebwe no kutihangana, umuntu yahura n'ibimuca intege ntiyihangane. Hari kudashaka amakuru ku gihe cyangwa se ahagije, cyangwa se yanamye akayakoresha nabi. Hari gusesagura no gucunga business nabi. Hari kutagira ubumenyi buhagije mu byo umuntu akora, ibi ngibyo bishobora gutuma atagera ku mafaranga. Hari guhitamo nabi ibikorwa umuntu ashoramo amafaranga, kirumvikana cyane kuko bisaba kubanza gutekereza ugafata umwanzuro. Hari kudafatira ibyemezo bikwiye ku gihe. Iyo utafatiye icyemezo gikwiriye ku gihe, n'ubundi nabyo byatuma uhomba, bikakubuza kugera ku mafaranga. Hari gutakariza amafaranga cyangwa se umutungo n'igihe mu bikorwa byo kwishimisha, birimo ubusinzi, birimo uburaya, birimo n'ibindi byinshi namwe mugiye muzi bishobora gutuma umuntu atakaza amafaranga n'igihe mu bikorwa byo kwishimisha, ibirori byinshi bya hato na hato bidafite impamvu, amafaranga agenda ategurwa mu bintu, mbese ibintu nk'ibyo bitwara amafaranga namwe murabyumva, biratuma umuntu atagera ku mafaranga cyangwa se yabonye ariko yasesagura. Hariho gutatanya imbaraga nko ku bantu bakorera nko mu kigo atari umuntu ku giti cye, aho guhuza imbaraga bakazitatanya. Rero rwiyemezamirimo ashobora kuba umuntu ku giti cye, cyangwa se akaba uwo bita umuntu ku giti cye n'uwo bita persone physique, cyangwa se akaba ari abantu bafatanyije bacuruza ari nk'ikigo, mu gifaransa babyita persone morale, ubwo abantu batandukanye nka koperative, company, itsinda, abo ngabo ni persone morale. Abo rero nabo byumvikana ko aba byamaze kuba itsinda ry'abantu benshi bihuza bagakora business, bisaba ko bahuza ingufu. Iyo batatanyije ingufu n'ubundi ntabwo bagera ku mafaranga, nubwo baba bari mu rugendo rubaganaho, bisaba ko bahuza ingufu. Hari no kutemera kunengwa umuntu yikosore, nabyo byatuma atagera ku mafaranga. Rero imyitwarire rwiyemezamirimo rero igenda ihinduka bitewe n'urwego agenda ageraho, ariko iyi ngiyi nayo ko ari icumi
ni imico mibi yatuma rwiyemezamirimo ugana ku mafaranga atayageraho. Turagana rero ku musozo w'iki kiganiro cyacu, nshuti bavandimwe bakunze iki kiganiro Irembo ry'Ubukire. Turagana ku musozo wacyo. Turashimira ko mwagikurikiranye kuri iyi channel yacu Qualified BTS TV. Umunsi tukaba twarebeye hamwe imyitwarire rwiyemezamirimo nyawe nk'uko twabasezeranyije mu gihe cyashize, kandi ndibwira ko wabikurikiranye neza yabonye aho bishobora gukirira n'aho bishobora gupfira. Rero aha ngaha twarebeye hamwe izi ngingo zikurikira rwiyemezamirimo nyawe uwo ari we. Twarebye uko wahitamo igikorwa wiyemeza gukora kikubyarira amafaranga. Twarebye imico cyangwa se imyitwarire iranga abashaka kuba abakire rwiyemezamirimo nyawe. Tunareba imyitwarire umuntu ushaka kuba rwiyemezamirimo akagera ku mafaranga neza iyo agomba kwirinda kugira ngo ayagireho. Mu biganiro byacu bitaha tuzarebera hamwe uburyo igikorwa umuntu yemeje gukora kibyara amafaranga aramutse adafite akazi cyangwa ngo agire ubundi bufasha. Tuzarebera hamwe uburyo umuntu yakibonera igishoro kugira ngo gitangire. Ikiganiro ntikizabacike, nibyo mu biganiro bikurikira icyo nacyo kizaba kirimo. Ndabashishikariza kandi ko muri ibi bihe nyine mukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 muri business mukora, mu bakiriya mwakira, ndetse no mu bindi bikorwa byinshi bibaranga. Tugakomeza kwirinda iki cyorezo dukurikije ingamba leta igenda ishyiraho. Mwari kumwe n'umujyanama business coach Niyonzima Lameke mu kiganiro. Tuzongere rero ubutaha, nibutsa abatarakora subscribe kubikora kugira ngo mushyigikire iki kiganiro cyacu. Turabashimiye, mugire Imana, mugire amafaranga, mugire n'ubukire.